nahawe inka n'umubyeyi. Uyu mukecuru nyiranye Ndahimana na Tori atuye mu mudugudu wa Rwinuma mu kagari Karango A. We n'abaturanyi be batangaje Radio TV ko mu myaka itatu ishize yari yarahawe inka yagira inka na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, nyuma agira ibyago irapfa. Ariko ngo veterineri w'umurenge wa Mukura witwa Idi, we n'uwahoze ayobora uyu mudugudu witwa Mahoro, bafata umwanzuro wo kuyibaga. Nyamara ngo amafaranga yavuyemo uyu mukecuru ntiyamenye irengero ryayo. We n'abaturanyi be bagasaba ubuyobozi gukurikirana iki kibazo. Uyu mukecuru agashumbushwa bahereye ku byapfa by'inka ye byarigishijwe. Nahawe inka n'umubyeyi Kagame Paul. Inka yagira inka ngo njye mbona ifumbire mbona amata. Nyimara agiye ikintu umwaka inka irarwara irapfa. Veterineri yaraje inka arayibagisha, bamaze kuyitanga nta mafaranga yayo ibyapfa byayo nigeze mbona. Njyewe nkaba nifuza ko ba nkamwe abayobozi bakuru mwankurikiranira icyo kibazo, nkabona ibyapfa byayo yenda nkaba nakura mwo akandi kanyana uko nakabona ko kari kose. Hashize imyaka myinshi rwose icyo kibazo gihari, abirukamo wapi nta kintu bamutangariza cy'uko yabona indi nka nyine ngo yongere igaruke mu rugo. Tumubaza iby'iki kibazo Ngabo Fidel, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukura, yagaragaje ko atarakizi, cyane ko yahise ahamagara ku murongo wa telefone uyu veterineri ushyirwa mu majwi. Nyuma bamaze kuvugana yadutangaje ko agiye gukurikirana iherezo ry'aya mafaranga kugira ngo nyiranye Ndahimana ashumbushwe. Iyo inka nk'uko abivuga yagize ibyago igapfa, hari y'amafaranga yose, amafaranga yose yavuye mu byapfa by'inka yamaze gupfa niko babyita. Iyo amafaranga yose ayagejeje mu buyobozi hari konti yabugenewe tuyashyiraho, noneho akaba yajya muri gahunda yo kuba yashumbushwa. Abaye yarayatanze ubwo nicyo twakurikirana, nawe agahita ajya muri gahunda y'abantu bashumbushwa kuko yaba yujuje ibyo amabwiriza ateganya. Iyi gahunda ya Girinka iri mu zikunze kumvikanamo ibibazo bya hato na hato, bisa naho nta rwego ruhari ruyikurikirana ku buryo inka irwara cyangwa igapfa, maze inzego z'ibanze n'ikigo gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB bagatangira kwitana ba mwana kuko badakorana neza, guhera ku igurwa ryazo kugeza mu kuzishyikiriza abo zigenewe. Pacifique Ntakirutimana, TV10.